ibitangazamakuru hirya no hino ku isi byatunguwe n'uburyo u Rwanda rukomeje kwitwara ku bijyanye n'imyemerere ndetse n'insengero. Aho kandi ibitangazamakuru bivuga ko bishobora kuba biri kubangamira amategeko ngenga muntu ku bijyanye n'imyemerere ndetse n'ubwisanzure ku gusenga. Kuri ubu Leta y'u Rwanda yagaritse insengero n'imiryango ishingiye ku myemerere irenga 40. Aho kandi mu ntara y'Amajyaruguru hasotse inkuru ivuga ko insengero 55 zigiye gusenywa mu ntara y'Amajyaruguru kuko zitujuje ibisabwa. Kuri ubu Leta y'u Rwanda yahagaritse insengero n'imiryango 43 y'amasengesho mu gikorwa kigamije gukomeza kugenzura niba insengero zujuje ibisabwa birimo n'ingamba z'isuku. Amakuru avuga ko insengero zigira hafi ku 8,000 zimaze gufungwa zisabwa kuzuza ibyangombwa by'imikorere. Izi 43 zo zahagaritswe kuko zidafite ubuzima gatozi. Ni gahunda zatangiye kuri tariki 28 Nyakanga z'ukwezi kwa 7 nyine. Uyobowe n'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB rufatanyije na polisi na ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu. Kuva icyo gihe ubu nibwo bwa mbere habayeho guhagarika imiryango ishingiye ku myemerere. Itangazo rya ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu rivuga ko yahagaritswe yashingiye ku ibarurwa rya RGB yo kwitariki kwibarura yo kwitariki 22 Kanama igaragaza urutonde rw'imiryango idafite ubuzima gatozi cyangwa personality juridique. Iyo miryango n'amatorero yakoraga mu turere 18 muri 33 twose hamwe tugize u Rwanda bitemewe n'amategeko. Ku rutonde rw'iyo miryango hariho imwe izwi ko yagiye ishibuka ku matorero ya Kristo asanzwe yemewe n'amategeko mu Rwanda, kaba n'indi itarizwi henshi. Umugore wo mu karere ka Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda usengera mu bagorozi utifuje ku izina rye ritangazwa yabwiye igitangazamakuru BBC gahuza miryango dushyeshe inkuru ko guhagarikwa kwabo ntacyo bihinduye ku myemerere no gusenga kwe. Ati "Mwisi turacumbitse, Yesu yaratubwiye ko tutazarangiza imidugudu yose ataraza." Jean-Pierre Habagusenga wo mu karere ka Ruhango mu majyepfo y'u Rwanda nawe n'umugorozi avuga ko abimaze mu myaka 13 akaba ari umubwiriza butumwa yabwiye BBC ko icyemezo cya leta kitamuhungabanyije. Yongera ati "Gusa haranditse ngo nibabirukana kuri uyu umusozi muzahungire ku wundi." Avuga ko itorero ryo mu rugo rishoboka aho ushobora kujya usengana n'umugore wawe n'abana n'umukozi. Habagusenga avuga ko guhagarikwa kw'abagorozi bitamuhangayikishije kuko tudafite gakondo mu isi, gakondo yacu ngo iri mu ijuru. Biduhungabanyije ukwizera kwacu kwaba kubatse ku bukongoma by'isi, ukwizera kwacu kubatse ku rutare ari rwo Yesu Kristo. Mu Rwanda bamwe mu banyamadini banenze igikorwa cya leta cyo gufunga insengero ivuga ko zitujuje ibisabwa. Ku mbuga nkoranyambaga ihagarikwa ryayo ryakiriwe mu buryo butandukanye ku rubuga rwa X, Emmanuel Nzeyimana yashimye icyo cyemezo ati "Murakoze leta nziza irebera abaturage bayo ibyiza. Akajagari mu nsengero kari gakabije, ibaze ko hari aho basengeraga mu gitondo basenga bwa kabiri." Wanditse ko yitwa Ernest yatangaje ko kuruga rwa Yesu ko hari byiza mu gufasha abaturage kugira ngo badakomeza kuriganwa ati "Ariko abagorozi n'itorero rifasha abaturage haba mu myumvire ritabaka amafaranga rigira abantu bari smart bajijutse bafite imyumvire mizima rigifite urubyiruko rutishwe n'ibiyobyabwenge ubona bafite hazaza murabe mu kepe." Iyi nkubiri y'isuzuma ry'insengero niyo ya mbere ifunzwemo nyinshi cyane kuva itegeko rijyanye no kugenzura ikwirakwira ryazo ryashyirwaho mu myaka 5 ishize. Ritegeka insengero gukora mu nyubako zitekanye ndetse rikabuza ikoreshwa ry'indangururamajwi zivuga cyane mu gihe cy'amateraniro. Rinategeka ababwiriza butumwa kuba bafite impamyabushobozi mu by'iyobokamana theology mbere y'uko bafungura urusengero. Ubwo iryo tegeko ryatangiraga gukwirakwizwa mu mwaka w'2018 insengero zigera kuri 700 zarafunzwe. Abategetsi bavuga ko barimo gukurikira izo nsengero kuko zagize igihe cy'imyaka 5 cyo kugira ngo zuzuze ibisabwa. Mu cyumweru gishize mu muhango wo kwakira indahiro z'abadepite, Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yashyigikiye ifungwa ryazo. Avuga ko aya makanisa insengero amwe yagiye kugira ngo abantu bafite bibonere umutungo wabo. Perezida Kagame yatanze igitekerezo ko
abadepite ko niba ngombwa hari insengero zashyirwaho umusoro. Kagame uherutse gutsindira manda ya kane nka perezida n'amajwi 99%. Bamunenga bavuga ko ategeka sosiyete nyarwanda igenzurwa mu buryo bukomeye, hari ubwisanzure buke bwo kuvuga icyo umuntu atekereza. Kandi insengero nyinshi zikomeje kuba zafungwa, aho kandi hari andi makuru yagiye hanze ko ubuyobozi bw'intara y'amajyaruguru bwagaragaje ko hari insengero 55 ziri hirya no hino mu turere dutandukanye tuyigize zigomba gusenywa kubera ko zitujuje ibisabwa. Nurutonde rugaragaraho insengero 55 zo mu turere dutanu tw'intara y'amajyaruguru, ndetse rukaba ruriho insengero zo mu madini anyuranye, nubwo nyinshi arizo ari z'itorero rya ADPR. Insengero z'itorero rya ADPR ziri mu zigomba gusenywa zigera kuri 17. Angilikani ifitemo insengero 7, abadivantiste b'umunsi wa 7 bakagiramo insengero 6, kiriziya za gatulika 2, itorero rya metodiste libre rifitemo insengero 6 n'andi madini anyuranye. Nko mu karere ka Burera bigaragara ko insengero zigomba gusenywa ari 8, Rindo habari w'insengero 39 zigomba gusenywa. Muri gicumbi insengero 6 mu gihe Musanze ari insengero 5. Mu bugenzuzi bwakozwe mu ntara y'Amajyaruguru bwasize insengero 1,553 zifunzwe kubera ko zituzuza ibisabwa, ari nabwo bwa nyuma hagaragajwe urutonde rw'izagombaga gusenywa burundu. Zimwe mu mpamvu zagaragajwe zishobora gutuma izo nsengero zisenywa harimo kuba urusengero ruri mu baturage, ku nyubako yubatswe itujuje ubuziranenge, ku nyubako y'urusengero ishaje nta muhanda ugira aho iri ruri, kuba urusengero rudafite ubwiherero, kuba ruri mu manegeka n'ibindi. Bamwe mu bahagarariye insengero zigomba gusenywa bagaragaje ko koko bamaze kubimenyeshwa, nubwo basanga igisubizo bitari ukubasenyera burundu. Umuyobozi w'itorero Horebu Holy Church mu karere ka Gicumbi, Mukamwiza Costas, yavuze ko ubuyobozi butari bukwiye kubasenyera kuko ibyo bari basabwe bari batangiye kubyubahiriza. Ati njyewe nari ndujuje vuba kiriya gihe cya mbere cyo gufunga insengero, ibyo nasabwaga nari nabikoze. Ejo bundi banyandikiye ibaruwa bambwira ko rufunzwe, banambwira ko ibyo ngomba gukora. Yongeye ati bambwiye ko nshaka ikigega cy'amazi gutera ubusitani, nanjye numvaga rwose ndi gushaka abaterankunga ngo twubake urusengero rwiza. Nyuma nibwo bambwiye ngo ni mu manegeka kandi ahantu rwubatse hafi aho hatuye abaturage. Yagaragaje ko kuri we yumva hadasenywa kubera ko hari abantu bahabuhukiye imitima, kandi ko rwubatswe hashobora kuba hanakorerwa ibindi bikorwa. Ati ndatuje ntegereje icyo Imana izakora, njyewe numvaga batarusenya cyane ko twari twarujuje vuba. Mu cyifuzo cyanjye numvaga hatasenywa kuko twatanze imbaraga tukubaka zirimo n'amafaranga, ntabwo nibaza ko aya maboko yateshwa agaciro. Ubuyobozi bwagaragaje ko urwo rusengero rufite inyubako rusa inyubako y'urusengero ntoya ikaba itanujuje ubuziranenge. Yubatse ahantu mu manegeka kandi yagiranya n'ingo, ndetse nigira n'uburyo bwo gukumira urusaku. Uhagarariye urusengero rwa Aber Imano rwo mu karere ka Musanze mu murenge wa Kinigi na Magaze Ronadi yemeje koko babwiwe ko basenyewe basenyirwa. Ati gusenyirwa byo nibyo kuko niko babivuze, buriya urusengero rwacu rwari urw'ibiti, none naruvuguruza ubuyobozi gute, navuguruza ubuyobozi gute niba bwarabyemeje nk'ibyo abaturage tudujuje tukumva twabikora? Navuganye n'abayobozi banjye bambwira ko bazampa igisubizo cya nyuma niba twakubakisha amatafari kandi yo yazanwe n'igihe gito twaba turangije kubaka. Twari rwa Faustin uhagarariye urusengero rwa ADPR Mahoko rwo mu karere ka Rulindo, narwo rugomba gusenywa ngo kuko rwegereye umugezi wayanze. Yagaragaje ko byinshi bari basabwe bagaragaje ko bagerageje kubyubahiriza uretse icyo kuvuga ko begereye umugezi. Ati nta kintu kindi batubwiye kuko ibyo twari twasabwe twagerageje kubyubahiriza. Baza kuvuga ko ikibazo ari uko urwo rusengero ruri mu ntambwe 19 uvuye ku mugezi, rero ko nta kindi batubwiye ariko twaje kubona bashyizeho ko rugomba gusenywa. Yagaragaje ko mu gihe urwo rusengero rwabarusenywe ubuyobozi bw'itorero rya ADPR aribwo bwagena uko abarusengeramo bazajya basenga, ndetse ngo bikaba byatekerezwaho ukundi n'uburyo ibindi bishobora kuba byaba byakorwa. Mu nsengero zagiye zigaragazwa harimo urusengero rwa Kiriziya narwo ruri mu zigomba gusenywa,
aho ruherereye muri Rurindo. Naho kandi hagaragaje urusengero rwa AR mu murenge wa Buyoga rwagaragajwe ko rukwiye gusenywa kuko rushaje kandi rukaba ari rutoya nkuko byagaragaje. Zimwe mu nsengero za DPR nazo zigomba gusenywa kuko zishaje cyane kandi zitujuje ibisabwa biturutse ku kuba ngo zishobora guteza akaga ku buzima bw'abazisengeramo nkuko byagiye bigaragazwa. Ndetse bakavuga ko hakwiye gukorwa amavugura ku nsengero zimwe na zimwe ndetse n'izitemewe zikaba zatangira guhagarikwa. Ibi bikaba bitekezweho cyane ndetse n'abazisengeramo bakavuga ko hakabaye hagira ikindi gikorwa ku bijyanye no gukora kuri izi nsengero ku buryo abazisengeramo bakomeza gusenga kuko zabohoye benshi kandi byagize umumaro kuri benshi. Bakavuga ko mu by'ukuri bitakabaye bigenda gutya ndetse insengero nk'izi ngizi zakabaye zitabwaho. Hari urutonde rwa gihanze rw'insengero zagiye zisenywa mu gihugu ndetse abenshi bakavuga ko mu by'ukuri hari zimwe zakabaye zarabanje gutekerezwaho kabiri kuko bavuga ko hari byinshi byakabaye bigirwa kuri izi nsengero kugira ngo zibashe kuba zakomeza gusengerwamo. Ati mwisi turacumbitse, Yesu yaratubwiye ko tutazarangiza imidugudu yose ataraza. Jean Pierre Habagusenga wo mu karere ka Ruhango mu majyepfo y'u Rwanda nawe n'umugorozi avuga ko abimaze mu myaka 13 akaba ari umubwiriza butumwa yabwiye BBC ko icyemezo cya leta kitamuhungabanyije. Yongera ati gusa haranditse ngo nibabirukana kuri uyu umusozi muzahungire ku wundi. Avuga ko itorero ryo mu rugo rishoboka aho ushobora kujya usengana n'umugore wawe n'abana n'umukozi. Abagusenga avuga ko guhagarikwa kw'abagorozi bitamuhangayikishije kuko tudafite gakondo mwisi, gakondo yacu ngo iri mu ijuru. Biduhungabanyije ukwizera kwacu kwaba kubatse kubako kubukongoma by'isi. Ukwizera kwacu kubatse ku rutare ari rwo Yesu Kristo. Mu Rwanda bamwe mu banyamadini banenze igikorwa cya leta cyo gufunga insengero ivuga ko zitujuje ibisabwa. Ku mbuga nkoranyambaga ihagarikwa ryayo ryakiriwe mu buryo butandukanye ku rubuga rwa X, Emmanuel Nzeyimana yashimye icyo cyemezo ati murakoze leta nziza irebera abaturage bayo ibyiza. Akajagari mu nsengero kari gakabije ibaze ko hari aho basengeraga mu gitondo basoza bakaba akabiri basenga bwa kabiri. Wanditse ko yitwa Ernest yatangaje ko rugarwa yesiko hari byiza mu gufasha abaturage kugira ngo badakomeza kuriganwa ati ariko abagorozi n'itorero rifasha abaturage haba mu myumvire ritabaka amafaranga rigira abantu bari smart bajijutse bafite imyumvire mizima rigifite urubyiruko rutishwe n'ibiyobyabwenge ubona bafite hazaza murabe mu kepe. Iyi nkubiri y'isuzuma ry'insengero niyo ya mbere ifunzwemo nyinshi cyane kuva itegeko rijyanye no kugenzura ikwirakwira ryazo ryashyirwaho mu myaka 5 ishize. Ritegeka insengero gukorera mu nyubako zitekanye ndetse rikabuza ikoreshwa ry'indangururamajwi zivuga cyane mu gihe cy'amateraniro. Rinategeka ababwiriza butumwa kuba bafite impamyabushobozi mu by'iyobokamana theology mbere y'uko bafungura urusengero. Ubwo iryo tegeko ryatangiraga gukwirakwizwa mu mwaka w'imbere 18 insengero zigera kuri 700 zarafunzwe. Abategetsi bavuga ko barimo guhagurukira izo nsengero kuko zagize igihe cy'imyaka 5 cyo kugira ngo zuzuze ibisabwa. Mu cyumweru gishize mu muhango wo kwakira indahiro z'abadepite, Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yashyigikiye ifungwa ryazo. Avuga ko aya makanisa insengero amwe yagiye kugira ngo abantu bafite bibonere umutungo wabo. Perezida Kagame yatanze igitekerezo ko abadepite ko niba ngombwa hari insengero zashyirwaho umusoro. Kagame uherutse gutsindira manda ya kane nka perezida n'amajwi 99%. Bamunenga bavuga ko ategeka sosiyete nyarwanda igenzurwa mu buryo bukomeye ari ubwisanzure buke bwo kuvuga icyo umuntu atekereza. Kandi insengero nyinshi zikomeje kuba zafungwa aho kandi hari andi makuru yagiye hanze ko ubuyobozi bw'intara y'amajyaruguru bwagaragaje ko hari insengero 55 ziri hirya no hino mu turere dutandukanye tuyigize zigomba gusenywa kubera ko zitujuje ibisabwa. Ni urutonde rugaragaraho insengero 55 zo mu turere dutanu tw'Intara y'Amajyaruguru ndetse rukaba ruriho insengero zo mu madini anyuranye nubwo nyinshi arizo
ari zitorero rya ADPR. Insengero zitorero rya ADPR ziri mu zigomba gusenywa zigera kuri 17. Angilikani ifitemo insengero 7. Abadivantiste b'umunsi wa 7 bakagiramo insengero 6. Kiriziya Gatulika 2. Itorero rya Methodist Libre rifitemo insengero 6 n'andi madini anyuranye. Nko mu karere ka Burera bigaragara ko insengero zigomba gusenywa ari 8. Rindo habaru insengero 39 zigomba gusenywa. Muri gicumbi insengero 6 mu gihe Musanze ari insengero 5. Mu bugenzuzi bwakozwe mu ntara y'Amajyaruguru bwasize insengero 1,553 zifunzwe kubera ko zituzuza ibisabwa, ari nabwo bwa nyuma hagaragajwe urutonde rw'izagombaga gusenywa burundu. Zimwe mu mpamvu zagaragajwe zishobora gutuma izo nsengero zisenywa harimo kuba urusengero ruri mu baturage, ku nyubako yubatswe itujuje ubuziranenge, ku nyubako y'urusengero ishaje nta muhanda ugira aho iri ruri, kuba urusengero rudafite ubwiherero, kuba ruri mu manegeka n'ibindi. Bamwe mu bahagarariye insengero zigomba gusenywa bagaragaje koko bamaze kubimenyeshwa nubwo basanga igisubizo bitari ukubasenyera burundu. Umuyobozi w'itorero Hore Buhori Church mu karere ka Gicumbi Mukamwiza Costas yavuze ko ubuyobozi butari bukwiye kubasenyera kuko ibyo bari basabwe bari batangiye kubyubariza. Ati njyewe nari ndujuje vuba kiriya gihe cya mbere cyo gufunga insengero, ibyo nasabwaga nari nabikoze. Ejo bundi banyandika ibaruwa bambwira ko rufunzwe, banambwira ko ibyo ngomba gukora. Yongeye ati bambwiye ko nshaka ikigega cy'amazi gutera ubusitani, nanjye numvaga rwose ndi gushaka abaterankunga ngo twubake urusengero rwiza. Nyuma nibwo bambwiye ngo ni mu manegeka kandi ahantu rwubatse hafi abatuye abaturage. Yagaragaje ko kuri we yumva hadasenywa kubera ko hari abantu bahabuhukiye imitima kandi ko rwubatswe hashobora kuba hanakorerwa ibindi bikorwa. Ati ndatuje ntegereje icyo Imana izakora. Njyewe numvaga batarusenya cyane ko twari twarujuje vuba. Mu kifuzo cyanjye numvaga hatasenywa kuko twatanze imbaraga tukubaka zirimo n'amafaranga, ntabwo nibaza ko aya maboko yateshwa agaciro. Ubuyobozi bwagaragaje ko urwo rusengero rufite inyubako rusa inyubako y'urusengero ntoya ikaba itanujuje ubuziranenge. Yubatse ahantu mu manegeka kandi yagiranya n'ingo ndetse nigira n'uburyo bwo gukumira urusaku. Uhagarariye urusengero rwa Eber Imano rwo mu karere ka Musanze mu murenge wa Kinigi na Magaze Ronadi yemeje koko babwiwe ko basenyerwa. Ati gusenyerwa byo nibyo kuko niko babivuze, buriya urusengero rwacu rwari urw'ibiti. None naruvuguruza ubuyobozi gute, navuguruza ubuyobozi gute niba bwarabyemeje nk'ibyo abaturage tudujuje tukumva twabikora? Navuganye n'abayobozi banjye bambwira ko bazampa igisubizo cya nyuma niba twakubakisha amatafari kandi yo yazanwe n'igihe gito twaba turangije kubaka. Twarwa Faustin uhagarariye urusengero rwa ADPR Mahoko rwo mu karere ka Rulindo narwo rugomba gusenywa ngo kuko rwegereye umugezi wayanze. Yagaragaje ko byinshi bari basabwe bagaragaje ko bagerageje kubyubahiriza uretse icyo kuvuga ko begereye umugezi. Ati nta kintu kindi batubwiye kuko ibyo twari twasabwe twagerageje kubyubahiriza. Baza kuvuga ko ikibazo ari uko urwo rusengero ruri mu ntambwe 19 uvuye ku mugezi. Rero ko nta kindi batubwiye ariko twaje kubona bashyizeho ko rugomba gusenywa. Yagaragaje ko mu gihe urwo rusengero rwaba rusenywe ubuyobozi bw'itorero rya ADPR aribwo bwagena uko abarusengeramo bazajya basenga, ndetse ngo bikaba byatekerezwaho ukundi n'uburyo ibindi bishobora kuba byaba byakorwa. Mu nsengero zagiye zigaragazwa harimo urusengero rwa Kiriziya narwo ruri mu zigomba gusenywa aho ruherereye muri Rulindo. Naho kandi hagaragaje urusengero rwa AR mu murenge wa Buyoga rwagaragajwe ko rukwiye gusenywa kuko rushaje kandi rukaba ari rutoya nkuko byagaragaje. Zimwe mu nsengero za DPR nazo zigomba gusenywa kuko zishaje cyane kandi zitujuje ibisabwa biturutse ku kuba ngo zishobora guteza akaga ku buzima bw'abazisengeramo nk'uko byagiye bigaragazwa, ndetse bakavuga ko hakwiye gukorwa amavugura ku nsengero zimwe na zimwe ndetse n'izitemewe zikaba zatangira guhagarikwa. Ibi bikaba bitekezwaho cyane ndetse n'abazisengeramo bakavuga ko hakabaye hagira ikindi gikorwa ku bijyanye no gukora kuri izi nsengero ku buryo abazisengeramo bakomeza gusenga kuko zabohoye benshi kandi
byagize umumaro kuri benshi bakavuga ko mu byukuri bitakabaye bigenda gutya ndetse insengero nk'izi ngizi zakabaye zitabwaho hari urutonde rwa gihanze rw'insengero zagiye zisenywa mu gihugu ndetse abenshi bakavuga ko mu byukuri hari zimwe zakabaye zarabanje gutekerezwaho kabiri kuko bavuga ko hari byinshi byakabaye bigirwa kuri izi nsengero kugira ngo zibashe kuba zakomeza gusengerwamo